ikiganiro sura ntabwo ikunze ko tuyigaragazamo, ariko icya mbere ni ibivugirwamo. Si njye ndabivuze, ariko cyo nzi cyo nubwo hatunga mikoro abandi bantu bamuzi bakubwira amateka ye kabisa. Ariko ni ukuri ndi nkawe ngiye inama rero namugiye azareke kubeshya Leta y'u Rwanda, kuko ntabwo Leta uriya ntabwo sinzi ikintu yakora kugira ngo ngahungabanye Leta y'u Rwanda. Ahubwo wazahindura imyitwarire n'abana bayakoshereje asubira inyuma azabasaba imbabazi, abasaba imbabazi babiri ngo baje ngo kumureba ngo ngahaba ngo bakora mu nzego za ashaka kurusha umujinya. Mu by'ukuri iwe icyo Byansi bagomba gusubiza inyuma akareba ati se aba bantu wagiye uhemukira kuki utanabumva, cyangwa se akaza agashaka nabo basaza. Njye narabishyuye ariko igihari impamvu ikiganiro sura ntabwo ikunze ko tuyigaragazamo, ariko icya mbere ni ibivugirwamo. Leta y'u Rwanda ngo yaramuhize kandi ntago nta hantu bigeze. Ngiye kubaha ikaze mwese mudukurikiye, twizere ko umeze neza, twizere ko muri amahoro. Rero abantu badukurikira bumva ururimi rw'Ikinyarwanda, tubabwire ngo amahoro y'Imana ababeho. Hari inkuru ziba ziri black cyangwa se inkuru ziba zihishe abantu batazizi zivugwa ku mihanda. Hari umuvandimwe twagiye gusura mbere byose, katonze tumuhe ikaze, tugwaye ikaze. Ndabashimiye cyane. N'amahoro. N'amahoro kabisa. Ndakubona ku ngofero y'urugara nk'iya mutwe. Nibaye n'agasirino kayo ni ka yebare. Yebare ta. Ni yebare kapu. Ngo nta muntu yambara adatunze ariko. Biterwa n'icyo ushaka kuvuga buriya. Nuko buriya duhuye n'ibiri. N'agakoni ndakabona hakurya hariya. Bimeze bite se? Ni sawa bana, sawa kabisa, iminsi myinshi. Ako uri buvuye? Temba nshaka amakuru ngenda kabisa, ubu mvuye mu mujyi wa Kigali. Hano ahangaha rwose abantu bazi urenze Kanombe ujya i Rwamagana, ahantu mu mafamu. Impamvu babona dusa nk'aho twayikoreye twicariye hafi ni famu y'uyu mugabo. Umugabo wabaye mu itangazamakuru kuva kera, ariko n'ubu ntabwo warivuyemo mani. Ntukurikirana hafi. Itangazamakuru nta muntu urivamo ngo asezeranye. Ntabwo warisezeranye, umugabo ari umwuga. Wari umeze neza. Umeze neza. None twagugezeho, hari inkuru ziba zivugwa ku mihanda. Hari umugabo witwa Byansi. Kubivuga nabi yitwa Byansi. Byansi. Umugabo w'umukire cyane. Ni umukire kuri ntuza kuri social media ariko. Rero mu bitekerezo. Niyo mpamvu twavuze tuti tuze dukorane ikiganiro sura ntabwo ikunze ko tuyigaragazamo, ariko icya mbere ni ibivugirwamo. Wenda isura ni siyo ya mbere. Oya, isura siyo ya mbere. Icya mbere nubwo bitewe n'icyo ushaka kumbaza. Tunarebe na relasiyo byaba bifitanye n'icyo ushaka kumenya. Ubundi muziranye kuva ryari? Kugira ngo iyo umuntu ajye kuvuga umuntu ubanza kumenya ese baziranye gute, batumenye gute. Mu by'ukuri uriya mugabo warumbajijeho Byansi uwitwa kuri X yahoze ari Twitter, yitwa Byansi Samuel Becker. Ni journalist investigator, ariko mbere y'uko ajya yinjira mu bindi nawe bajye babimenya, kuko nawe si umuntu uri kiriya cyangwa se si umuntu mwiza muri we. Buriya gukosana akantu gato, ukava kuri uyu ukamukosereza, ukajya kuri uriya ukamukosereza, icyo gihe ni ikintu bigenda uteranya ugateranya bikaba ikintu kinini. Mu by'ukuri bikaba ikintu kinini. Sinzi rero wowe ni wowe. None mwamenyanye ryari? Kumenyana na Byansi rero nakubwiye ngo twamenyaniye mu itorero ry'abanyamakuru bita Impamyabigwi icyiciro cya gatatu, ubwo twari mu itorero rihuye. Urumva byanga bikunze abantu bahuye, hari ukwibwirana mukamenyana. Urabizi ko media itangazamakuru ni ikintu kinini cyane, harimo abantu benshi, hari abazwi, hari abatazwi, so it depend. Mu by'ukuri rero Byansi twamenyaniye mu itorero, nk'umuntu ubonye umunsi wa mbere muramenyanye nta kibazo gihari.
mugiye kuryama musanga muri mu cyumba kimwe urumva tukomeza kuba in touch ariko hari ukuntu umuntu akora utuntu ukabona abagenzi baba bari gukritika njye sinkunda kuvuga buriya ntago ukareba ko umuntu ari gukora ikosa runaka ariko ukabona yuko n'abagenzi bawe ari kubabangamira ukicecekera ariko se wende ushobora kumbaza ngo kubera iki byansi muvuze buriya ntago muvuze kuko ngendeye kuri ayo makosa yagiye angaragariza kuko nabo twabanye mu itorero bo barabizi bazi imyitwarire yiyo discipline yiyo so rero ibyo ngibyo kugira discipline nke ya savani ibintu kote yiwe ariko discipline no ikagenda igahora n'ibikorwa byiwe akorera abantu kubera runaka azi ko atavuga ntago byansi ari umuntu bikiriya cyane ntago ari kiriya pe nubwo uvuga ngo ni journalist investigator yego ajya avuga iby'abandi abyinjiremo ariko nawe amenye yuko kuba tutavuga ntago ari uko tudafite umunwa wo kuvuga ya nubwo kuvuga ntago byari ngombwa nuko ari ikintu umbajije ariko byanga bikunze ibyo navuga n'abandi barabizi mwarabanye mu nzu kubana arahubwo wambaza ngo niba yaragukoshereje byahereye byagenze gutoma kuba byanze urumva nyuma y'itorero ryararangiye rimwe na rimwe abantu bagakomeza gukomunikana usanga afasha amafoto y'abagenzi bacu turi ugasanga arapostinze bamwe bamubuza tirekareka ugasanga imyumvire ari very complicated koko ntago namenye uko nabikubwira ariko mu by'ukuri uyu mugabo byanze mu mikorere yiwe akura icyo ashaka nyine ntago ushobora kumubwira ngo akumve ndahamya neza ko ikindi kuvuga n'undi wese uzi byanze ni umuntu ushobora ibyo ashaka n'ibyo akora ntushobora kumugira inama ngo ayumve usibye ko atari ngombwa kumugira inama kuko buri muntu aba afite uko abayeho ariko mu by'ukuri mu kuba we twarabanye nukuvuga ngo kugira ngo tubane byaturutse kuki njye yafashe fone arampamagara arambwira ati rero muvandimwe nabanaga n'umuntu agiye gukora ubukwe byabaye ngombwa akansezerera sinari niteguye nta mafaranga nari mfite wanyemerera mu gihe gitoya tukaza tukabana bati broda nta kibazo nsaze nta tubane ntacyo ubuzima bijya bibaho k'umuntu ubuzima bwanga cyangwa se ntakubwiza ukuri cyangwa se ibyo gusaba niba ufite umutima wo gukora ikintu gikore nta nubwo njye nanabirogereta ahubwo amakosa umuntu akora nyuma yo kumuha nyine yo kukwaka savisi noneho ukayimugomba nta kibazo nta mutima mubi ibyo asanze mu rugo n'ibyo niba nariye nawe ararya niba ntazitariye ngo nyine ntabyari nta kintu umuntu w'umuhisha ariko umuntu ugambirira kuvuga ngo iwe akoze ikintu ya myumvire yiwe njyewe urumva kubera kuzinduka njya muri gahunda zanjye nawe akajya mu ziwe urumva ugasanga nta hantu nyine ndi kugomana ariko yagukosereje aho rero niho dushaka kuganisha kuko umunsi wa mbere iminsi ibiri itatu n'itanu ntabwo umuntu yazaga kwereka amafoto yewe n'icyumweru n'ibyumweru ariko urumva umwana umukozi araza akambwira ati uriya mutipe arakora amakosa nyine arambangamira iki ibyo ndakabaye ati wasanga ari bimwe by'abakozi ntanga kubitinda ariko eyida ni umukozi yari umuhungu nawe ubwiwe nawe na nimero ndabifite umuhamagaye we abikubwira akabikubwira noneho si n'icyo n'abantu twabaga turi kumwe muri sosiyete nabo ugasanga ni umuntu nyine ugira ikintu cyo kubeshya kwirarira kutagira uko uri kwishe mu bintu akora mbese kandi we mu byo ashaka gukora agashaka kugaragaza ukuri kwinshi kuko yagiye yinjira mu bintu byawe kandi mu by'ukuri mu kwinjiramo ntago aba yirengagije yuko we hari abandi nawe akorera amakosa so rero byanze rero mu kuvuga ikosa ryahereye ku kirumva idacyo ni kimwe yewe nk'umuvandimwe umuntu aramubwira amakosa yiwe nkayamenya ni umuntu upromisinga icyo gihe yansabye ndamubwira ati oke igihe wansabye nta kibazo muvandimwe niba utariyubaka komeza ube hano ubwo sinda kiriteriya ziwe ndi kuzibwirwa n'abandi noneho ngiye byageze ubwiwe agatangira kubinyereka ubwo ati umbaza umuntu akagusanga mu rugo rwawe uramucumbikiye nta mafaranga mwishyuza ntaki ahubwo we arashaka kuza kurugutegekeramo
yari kugira yaba ari ukubeshya abantu yaba gifite kuko ni benshi ibyo mvuga ni ibintu babigize ute babyarabayeho ariko ikintu ngiye mfata nk'uko saba yarakoze ni ukujya gufata ibintu akitiriza umuntu akavuga ati ndajya urugero kwitirira izina baragira ngiye mpibintu ndaje mbikiriyaringa ejo gasubira yo nuko umwe ngo yajya afata imyenda ari ya na kwikopesha akagenda amazina ya ura okay kwikopesha nta kibazo ariko ikopesha nk'ibyo kurya gukondora shonje birumvikana at least uzaba ahubwo nagiye ufasha ibintu amayoga ibiki bizute uri nguri kwemeza abantu urumba ni ngiye uri gushira muri risk we ntibamuzi bamuzi nk'umushitsi wanjye icyo ni kimwe ariko ngiye icyo mfata nk'ikosa rikomeye uriya mutipe no buryo yajyaga gufata ibintu mu gasozi kubera akaza akabeshya akantu haba ngiye bakaza kunyishyuza none wanabimubwira agashaka no gukurusha umujinya ashaka gukurusha umujinya ashaka gukurusha umujinya mu by'ukuri iwe icyo byansa bagomba gusubiza inyuma kare ati aba bantu wagiye mukira ukucita ubutana bumva cyangwa akaza agashaka nabo basaza nge narabishyuye ariko igihari impamvu no kumugaruka nuko naho umumbaje atura muntu kwimyitwarire yatari sawa ari abantu benshi yagiye ahemukira nawe babarahari ntago ntabangaririmo rero nangire yo kumuvuga nuko mbanzi ko yaramemukiye umuntu mwabanye ni yaramemukiye azaze niba kuko ari umuntu w'umugabo ngewe ntago mfite ikibazo uko abaye kose it's okay ntago ngiye ibyo bindeba n'ubu ngubu no kumuvuga nuko ari we wari ubimbajije urumva ariko azajya amenya ko ibyo akora nawe natwe tukuba tutaramushize hanze cyangwa tugaragaza ukuri kwiwe nuko si uko tutazi kuvuga ahubwo tugira kwihangana noneho mu by'ukuri icya mbere navuga yari ampemukiye nta madeni yagiye afata mu gasozi aka ngiye nkajya kumwishyura icyo ni uguhemuka si uguhemuka cyane si uguhemuka cyane none si ubungubu ndambaye ntari umuntu ufite ubushobozi ntago bari njye bari gushyiraho ibibazo icyo ni kimwe icya kabiri ni umugabo yagiye akodesha imodoka ye aramubeshya uwo mugabo arahari nawe nyiri imodoka amubeshya akagiye ngo mu nama aragenda agongesha imodoka ye imodoka yayitihuye n'umumotari yagonze nawe arahari urumva none agongesheje imodoka urumva nk'umuntu wari wasafashe umushoferi ntazi gutwara arabeshya ngo afite amaperime na perime afite ni ibintu biri aho ngaho bidasobanutse kubeshya ngo ibiki n'ibiki ibyo byose nkubwira byabaye mu mwaka wa 2018 na 2019 gutyo urumva hanyuma mutipe amaze kubona ko yakoze iryo kosa ari ryo mfata nk'ikosa rihambaye agenda ati imodoka y'umuntu ihuye nyir'ubwite niwe wagiye niwe wamubwira ati se ko wantereye imodoka ihuye niba nta n'ubushobozi bwari buhari kuki utavuze ngo ngiye nshaho amafaranga imodoka yanjye kwita ku gasozi uyizane urumva uyizane njye umbwire nzane breakdown yikorere uyizane niyishyurire mutipe yanga kumwitaba umunsi wa mbere uwa kabiri uwa gatatu uwa kane uwa gatanu mutipe ntarambwira ikibazo yagize noneho ngewe abantu ba nyir'imodoka ni ubwiwe baje kundeba barambwira ati se kuri umuhungu yavuze ko aba ahangaha imodoka yacu yatayihuye bimeze bite njye nawe nta kintu narimbiziho kuko amaze iminsi aza hano nkabona nta hari ukuntu umuntu uba asa neza nkagira ngo ni uburwayi none icyo gihe ntabwo imodoka yatayihuye araza none araza abeshya abantu ba noneho nyir'ubwite aramubwira ati nanjye sinjyayo umukipe yaragiye afata abantu ba breakdown arangije arababwira ngo mugende muzane imodoka ihuye abishyura udufaranga dukeya urumva reba nyine imodoka aba breakdown ku nyine imodoka baramubwira ati birabyanga bikunze ugomba kunzanira imodoka ukayikoresha n'umuntu wagunze wenda siranse we urabizi niyo kevaringa ibyo bintu urumva iyo udekaraye kuri siranse niyo imwishyura ikanagira umutekano ikanamuvuza hanyuma umutipe we yaba ari aba breakdown yarabambuye abagiye kuzana imodoka arabambura yaba ari nyiri imodoka yarayigongesheje ntiyayikoresha yaba
yaba ramagara ije yajyaga mabesha besha ngazi ico giye ntiyarazi no gutwara nareke cyo yahoraga ku nareke ku besha cyangwa yabaga tafite ari ubukene kwa kundi umuntu nyine ndaye ndushaka kwemeza nyine abantu ugashaka kugaragaza ubuzima utabamo ibyo ngibyo nta nubwo ari n'ikibazo ahubwo ikiba gihari ni ukutavugisha ukuri mu bintu uridi ibyo urumva ni umutwaro noneho uriya mugabo uzi ko yigeze ku noneho ubwiwe nibwo yatekinitse ibintu arabeshya ngo yabutse hari igihe yigeze gusohoka igihugu arabeshya ngo leta y'u Rwanda iri kumuhiga ntabwo nta leta y'u Rwanda yigeze muhiga n'umunsi n'uwo ntayo areke kubeshya ahubwo ubwiwe niwe wabonye ko byamukomeranye urumva ahimba scholarship ni ibintu yagiye arahimba aratekinika ngo yabonye scholarship yo kujya kwiga hehe jamani jamani nuko none nange nk'umuntu urumva turabanye ndamubwiye urumva yarambwiye ngo agiye muri jamani ndamwatse se gutakatisha jamani kabandi mbona abatege indege bajya kuri airport kutakatishe ngo yangu jiwe ndaza guca Dar es Salaam kuko ndamuherekeza afata ibikapu bye mutegera moto ajya hehe Dar es Salaam urumva yagiye kuririra imodoka ye Nyabugogo ajya yarakatisha aragenda umva nk'umuvandimwe jiwe buriya ntabwo nigeze mbigira ibintu birebire kuko urumva icyo gihe sinari nakamenya ko imodoka y'abandi yageze ute yayigongesheje ibyo byose ni ibyo nagiye maze nyine umuntu yaramaze kwamba safaringa amatara we wanabikoze atari njye wabikoze arangije umutima amaze kugenda nubwo ibyo bibazo byose njye nagiye mbimenya ari abo ba breakdown yambuye ari nyiri imodoka yagongeshereje ari ibiki byose ibyo byose nabimenye noneho yageze akajya yitutiye ko afitanye ikibazo na leta uretse rero kuvuga ngo afitanye ibibazo na leta umutipe amaze kubona ko akoze izo mahajabu aragenda ubwo yaragiye noneho amaze kujya hariya nta nubwo yagiye Dar es Salaam yahise ajya Kenya Nairobi noneho njye urumva nk'umuntu nari mvuze ati ngo ugiye mu rugendo njyewe hari umukobwa w'umufamiliye mfite uba muri nuzani Berlin nuzani muri Germany uriya mujyi mukuru wa Germany noneho njye ndamwangiye nimero uzagereyo wenda nk'umuntu uhamaze igihe azakwakira kumenyereze urumva njye niwumva nafataga umurongo w'umuvandi so ndagiye ndamukubise nimero umuhungu aragiye Kenya akajya atuburira umukobwa akamubwira ati ngo naha ngo ndinda ngo ngo umuntu akabeshya ibintu bigaragara amazi ubwo uwo mukobwa ari kumubeshya n'uwo mukobwa njyewe umbwire nzaguhe nimero ziba zakwibwira aba mu Budage none warangije arazara ntuza Byansi ajya muri Kenya ariko Imana buriya nicyo kibazo cy'ikinyoma igihe ikinyoma kirakunyomoza arangije abaragize agiye Kenya ubuzima buramurya akajya abeshya abantu ngo leta y'u Rwanda ngo yaramuhize kandi ntago ntanu yigeze muhiga ahubwo niyo modoka y'abandi yagongesheje urumva umuntu adafite ahaba ahubwo urumva imodoka yagongesheje yagonze na moteri yabona ubushobozi ntabwo yabona imuhiga iki ahubwo yashaka kwifatanya n'ibigarashara urumva ahubwo n'ubundi stili imyumvire yiwe ibifite ayiganisha ku bantu icyo nshatse kuvuga bumva barabyumva ariko umutipe pe ubwenge afite bwiwe abukoresheje neza akaba umuntu muzima akabushyiramo disipurine yabukora ubwo so nyiri imodoka yaje kwishyura byarangiye nyiri imodoka se urumva yambaza icyo atankodesha ariko urumva n'ingi yashizeho umugabo n'utwo tudeni yagiye ariko aba breakdown niba urumva nyaragenda bicaza babibona ko bahemukiwe n'umuntu wa fake pe wa fake pana bya ntanu bihishe inyuma y'ibintu sibyo ariko mu by'ukuri Byansi ikintu kirenze akabeshya gusa akabeshya nuko yabeshye ngo leta y'u Rwanda iri kumuhiga kandi nta hantu yigeze imuhiga ntaho rwose akaza akabeshya ngo hari abagabo babiri ngo baje ngo kumureba ngo ngahaba ngo bakora mu nzego zahiye ko ahubwo ari aba breakdown babaga baje kumuhiga ngo abishyure
Nabaye byabaye imbere yuko arungura se byabaye imbere ibyo ngiye rega na kugira ngo iki kiganiro kugira kibi ni wowe wambaje kugira ngo imyitwarire yo urayizi ngiye kugira nk'umuntu mu gihe kigera nko ku meza 6 narindi kumwe nawe yari amaze kunkora amahajabu pe madabu zawo gusa azareke kubeshya kandi akeshi mukunateye umuntu ugaragaza ko ibintu bye biri ku murongo ari umunyakuri kwishi kandi abahemukira niwe beje singe ndabivuza ariko cyonze cyo nubwo hatunga mikora abandi bantu bamuzi bakubwira amateka ye kabisa ariko nukuri ndi nkawe ngiye inama rero namugiye azareke kubeshyerera y'u Rwanda kuko ntago leta uriya ntago sinzi ikintu yakora kugira ngo ngahungabanye leta y'u Rwanda nakareke nubwo wazahindura imyitwarire ye n'abana bayakoshereje asubira inyuma azabasaba imbabazi abasaba imbabazi n'ibyo kuvuga ngo we ngo waramubonye ngo mu modoka ubukwe bwiza ubukwe buriya n'abantu abo bantu rero bashobora kuva kuri side y'umukobwa. Ibishoboka? Birashoboka rwose. None se bakwanga kuza kubukwe kubera ko umuntu yageze ute? Nikareka. Eh? Wapi? Ntabwo yabyanga. Gusa wenda nta n'udakosa ariko nanone inama ari umugire ni nziza yo kuba umunyakuri. Iyo wicaye ari atanabeshya ngo ngo leta y'u Rwanda ngira iyo muhiga imuhigamo iki. Uriya ko njye ahubwo ni byinshi twavuga ariko reka nkubwire. Ntago uriya mutipe pe ubwenge afite ari nareka kubukoresha akoresha ibintu by'ubucucu cyangwa ukoresha mu bintu byabya byagira umumaro. Agira abantu bamwigiraho bavuga twageze umunyamakuru uzi ibi n'ibi n'ibi mwigireho ariko ave mu bintu by'ubuhemu ubuhemu kandi si impamya n'ubu ngubu ahari aho hari ugiye nko muri ako gasantere wasanga yabaye yabavuyanze ase nk'umuntu mwabanye ubona ahemuka ari uko yabuze amafaranga cyangwa ni kamere ni kamere yiwe niko yitereye none z'amafaranga amafaranga ko ntaga yabuze ahubwo ni bya bintu ufata amafaranga ukayakoresha ibindi ukibagirwa gukemura bya bindi byari bya bindi byagukavarinze mu gihe wari ubikeneye none icyo gihe byagera muri cya gihe ukeneye ya mafaranga ngakore icyo agomba gukora cya nyacyo ugasanga urayabuze ahantu utangira gukwepana n'abantu ugatamaze ntacyo twagushimiye cyane kandi tunabwira abantu bose badukurikiranye ibintu biba byarabaye nka gutya ariko buri cyiza ni ukwicara ukisubiramo ukavati nabanye n'abantu gute ukahindura ibintu kuko umuntu hari igihe ataba perfect ariko iyo utari perfect urabihindura ukavuga uti reka mbihindure kugira ngo nzisazire neza urakoze cyane turagushimiye kandi mu itangazamakuru turagukumbuye gira ugaruke oya ndahari uzi video wabaga wafashe yabaga irimo inkuru niyo umuntu atakumva voice of niyo nta kibazo kabisa ndahari ko abantu bateye nk'uriya ntabwo aribo dukeneye ntabwo aribo dukeneye abantu bashobora gusebya u Rwanda bashobora kwigira ibigarasha kandi igihugu gihari cyeze wahise ajya gufata ko afite ubwenge yawukoresha agira akora ibintu by'umumaro sawa rero ibihe byiza turagushimiye cyane awa.